chizi niwe wanguye mishamba sigaye mba umurima no kubwimvura imvura ni zuba byo Umutima wanje numuriro w'ijuru oh yaye yendera mu mucyo ukuri Yesu ukiza yego some abacamanza gitabo cy'abacamanza bice 16 murongo wa 15 tugere ku murongo wa 17 abandika abacamanza 16:15 tugere 17 imigani 4:23 ibyakozwe n'intumwa 16:22 abacamanza 16 murongo wa 15 tugere 17 migani bice 4 murongo wa 23 dusoreza mu byakozwe n'intumwa 16:22 Delila aramubwira ati wakagize ngo urankunda kandi tudahuje umutima umpemukiye gatatu utambwiraho imbaraga zawe nyinshi ziva ariko kuko yamushimikiriye iyo minsi yose akamubaza amuhata murembeje nk'uwenda gupfa nukamubwira ibyari mu mutima we bingahe byose aramubwira ati nta cyuma cyogosha kigeze kinyura ku mutwe wanjye nabaye umunaziri w'Imana uhereye nkiva mu nda ya mama nakogoshwa imbaraga zanjye zanshiramo ngacogora nkamera nk'abandi 4:23 imigani 4:23 4:23 imigani rinda umutima wawe kuruta ibindi bingahe byose birindwa kuko ariho iby'ubugingo bikomokaho amen 16:22 rwandiko rw'ibyakozwe n'intumwa Pawulo yanditse yakozwe n'intumwa 16:22 imukuyeho ibahagurukiriza Dawidi iramwimika iramuhamya iti mbonye Dawidi mwene Yesayi umuntu umeze nk'uko umutima wanjye ushaka azakora ibyo nshaka byose ndasubiramo uyu murongo imukuyeho ibahagurukiriza Dawidi iramwimika iramuhamya iti mbonye Dawidi mwene Yesayi umuntu umeze nk'uko umutima wanjye ushaka azakora ibyo nshaka byose amen tugiye kuganira ku ijambo ryitwa kugwiza imbaraga z'umutima nitwa singira nkabo Boniface ndi umukristo muri ADEPR insengero Nyarugenge ndi umugabo ndi inshuti y'iri torero by'umwihariko nkaba inshuti y'umushumba niyo mpamvu ndi hano hari haciye iminsi Imana rero yaciye akanzu kugira ngo uyu munsi mbane namwe kandi kubera urukundo dufitanye nazanye umuryango abo twabanye mu gitondo mwabonye umukobwa w'umunyarwanda akazi baramukije ariko yahise ajya muri mu masomo ntiyakomezanyije natwe iteraniro rya kabiri niyo mpamvu mutamubonye wenda ahise ataha
Rero dushimiye ubuyobozi bw'itorero n'umushumba batekereje ko tuza kubana namwe tukaganira ijambo ry'Imana. Mushumba mwarakoze. Hari ibintu ntajya nkunda gukora, nshaka gukora hano, ndaherutse gukora, ndagira ngo bisabire ububasha. Musaza yagiye mu modoka bamwiba amafaranga muri kwasiteri iri kugenda arayabura, abwira shoferi ati hagarara aho ugeze, ndayabuze, kandi umuntu yibye aracyarimo, ntawe ugeze uhagarara, hagarara muyampe, ndayabuze, kandi nimutayampa ndakora ikintu ndaherutse gukora. Umva imodoka yose nyine havutse baza avuga ati turashize, haradukubitisha inkuba biragenda bite? Uwari wayibye aravuga ati kugira ngo abantu bangana batya bapfe kubera njyewe nta udaseba rekanyamwe, ayakura mu mufuka aravuga ati ni njye wari uyatwaye, nimumbabarire ngaya. Musaza abwira shoferi ati komeza ugende nayabonye. Shoferi aramubwira ati n'ubundi wayabonye, tubabarire tubwire ni iki wari gukora utaruherutse gukora, kitubwire n'ubundi ni hahandi. Aramubwira ngo nari kugenda n'amaguru. Nibyo ataraherutse gukora. Ndi mu bantu bagira umwanya mutoya kugira ngo njye ahantu ngo mbabwire ngo nzagaruka, bijya bingora, umwanya wanjye ntushoboka. Ariko ibihe byiza twagiriye aha ngaha n'amagambo nigishije, nzagaruka vuba. Ntabwo nari mperutse kubivuga rwose, byo kuvuga ngo nzagaruka ntabyo nari mperutse, kuko nari ndi hano kuwa kabiri mu masengesho y'iminsi itatu yari ahari. Nta niyo mpamvu nagarutse nganira n'abantu b'Imana, inyigisho nigishije ntiyarangira, barambwira ngo nzaza kuyisoza. Naje rero gusoza inyigisho nigishije kuwa kabiri, ariko ndi gusenga ntegura iteraniro, baza mu pasiteri ntese ya nyigisho niyo nzigisha, kuko byari byamvanze numva iyi yazamutse. Arambwira ngo nguhoye ngo icyo umwuka azakuyobora aba ari cyo uzavuga. Ya nyigisho rero ntabwo nayishoje burya, ubwo niyo mpamvu mvuga ngo nzagaruka, ubwo muzayishakira umwanya nzagaruke nsoze ya nyigisho. Abo twabanye twaganiriye ku mbaraga ziduhuza n'umugisha w'iby'Imana yavuganye natwe. Tuvuga imfunguzo eshanu ziduhuza n'umugisha, tuvuga ebyiri hasigara eshatu, ubwo nawe kuza gusoza eshatu zasigaye. Ariko nsenga mpabwa aya magambo ngo nze mbaganirize kugwiza imbaraga z'umutima. Kubera iki dushaka kugwiza imbaraga z'umutima? Abantu babonye amafaranga, imbaraga z'amafaranga zarazamutse, imbaraga z'amashuri, imbaraga z'akazi, imbaraga z'intebe abantu bicayeho, imbaraga murazifite, ariko iz'umutima ziragenda ziba nkeya. Kandi umuntu atagwije imbaraga z'umutima yambara ubusa ku manywa. Abo twabanye kuwa kabiri narababwiye ngo ubu ntabwo tukibona abasazi benshi, abasazi basigaye basara mu gisirimu muri sizi. Nta usara ngo abyerure, ahubwo umuntu arasara akambara ubusa, akambara imyenda iciye amaboko amwe. Hari ibisazi by'ibisirimu ku buryo kugira ngo tuzamenye ko umuntu yasaze bisigaye bitugora, kubera imbaraga z'umutima zarashize abantu barasara ntitwabimenya. Ubundi abantu bakuru bari hano murabizi ko umuntu yasaraga yatoraguraga amashashi, wagendaga atoragura amashashi. None ubu wava hano ukagera ikabuga utari wabona ishashi, ntacyo atora, ahubwo aragenda akagura imyenda y'abasazi igaragaza ko yasaze yayambara, twe ntitubivumbure. Umutima waratakaje imbaraga. Abasaraga mu kidiplomate mu gisirimu yashyiraga nk'ikaramu eshanu ku mufuka n'ibipapuro byinshi. None ubu nta wati ikaramu isigaye igura 5-3 wasa nta wapfa kuhita ntaho wabona uyitora. Buriya abantu basigaye basara muri sisiteme. Nuko naje kubabwira ngo mugwize imbaraga z'umutima mudasara mu uyu mujyi. Uranyumvise? Abantu barasaze kugira kuri wewe, umuntu agenda mu modoka yivugisha, umuntu akagenda ubona yarawutaye kandi yambaye neza, afite kostima atwaye telefone nyine na kontake, ariko yarasaze. Murasabwa kugwiza imbaraga z'iki? Z'umutima. Amen. Mutima ni iki? Mutima ni ubuzima. Napfubye mu mwarimu, njye numva narapfubye mu mwarimu, mba numva nshaka kwigisha abantu ku byo bumva ibintu navuze. Mutima ni iki? Mutima ni ubuzima. Iyo umutima wahagaze, umuntu arapfa ntaba akiriho, umutima iyo wahagaze umuntu aba yapfuye. Ikitugira bazima rero ni uko tugomba kuba dufite imitima mizima, ariko nanone igwije imbaraga. Iri somo nihabwa, nagiye kureba dogiteri w'imitima, turaganira ngo mpa makuru y'umutima, nzajye nigisha ibintu ufiteho nosiyo. Arambwira ngo umutima ni inyama ntoya iba mu muntu, ni moteri y'ubuzima ngo iba ibumoso. Umutima y'umuntu atarwaye afite umutima muzima uba ibumoso. Ndamubaza ngo none se umutima ungana iki mu bifatika mu mubyibuho? Arambwira ngo umuntu atagize ikibazo cyo kurwara umutima, iyo umuntu ari muzima
umutima w'ungana n'igipfunsi nushaka kumenya umutima wa ungana ibyo ni science ni dogiteri wabimbwiye umuntu wese muzi mudafite ikibazo umutima w'ungana n'igipfunsi ndamubaza ngo none upima uburemere bungana iki arambira ngo umuntu adafite ikibazo cy'uburwayi umutima we upima kuva ku magarama 300 kugera kuri 600 uwo muntu abari normal abari muzima nukuva kuri 300 kugera kuri 600 urumva rero umuntu wapima nka magarama 600 ku mutima ni abantu bafite uruganza hari abantu gyuru ruganza nibitoke kuburya kubaditsa urushyi wakumirwa abo nibo bashobora kugera nko kuri 500 600 ariko ubundi urumva aka kantu kari mu muntu kano kadapima ni kiro kari hani bumoso kabitsa matoni fuso itakikorera abo umuntu akunda ni habashyira abo yanga ni habashyira abazagambanira ni habashyira abazasambanya ni habashyira abazaroga ni habashyira none umwanditsi aravuze ngo urinde kurusha ibindi byose biri mwaguze imbwa mwazanye abasekirite mwasizeho kamera iwanyu hararinzwe ariko imitima irarangaye shaka kubabwira ku ijambo ryitwa kugwiza imbaraga ziki hari umuhungu mukunda nanjye nkunda yaravuze ngo ibihe bizashira abami bahinduke ngo abantu benshi bazibagirwa ibya rya jambo aravuga ngo ariko ibihe ntibikatumare imbaraga z'umutima umutima rero nubwo kangana gutya kari mu muntu kagira ibyumba umutima ugira shambure ugira ibyumba uko winjira mu nzu ukiri inyuma y'inzu ugiye kwinjira mu nzu ntumenye ibyumba bigize inzu n'umutima rero utawinjiyemo ntumenye ibyumba biwugize iyo winjiye mu nzu direct utangira kubona imiryango yinjira mu mashambure mu byumba mu nzu harimo ibyumba bitandukanye burya niko n'umutima umeze ese mwabonye ko no mu mazu hasigaye hajemo n'utundi twumba utudushe utudepo mwarabibonye ko mu mazu harimo twumba hagiye hazamo n'utwumba twudushya tundi umutima w'umuntu ufite ibyumba byinshi mu byumba byinshi rwo mu iteraniro rya mbere twavuze ibyumba bitanu mu byumba bigize umutima ndagira ngo saho uburenganzira umushumba nyemerere nkorelezime uko ari 10 mbivuge navuze bitanu mu rya mbere ubundi umutima ufite ibyumba 10 nibyo nateguye noho ngiye kubisoma ntago ndaza kujya ntinda kuri buri cyumba keretse ibaye seminari tukavuga icyumba ku kindi ariko mu iminota yanjye mfite irahanga ngira ngo mu iteraniro rya mbere gihe nagikoresheje neza rwose kabisa nta kibazo mfitanye n'igihe n'iki ndagikoresha neza ntaho nzajya kwihana ngo nishe gahunda sinjye uzabimara nahangwe bizasigara muzabivuge noneho rero mu byumba bigize umutima shaka kuvugamo 10 nirukanka bandike abanyafrika turabanebwe turaza tukavuga kandi abahanga bagaragaza ko jiga za memoire zacu z'imitwa ari ntoya mufite jiga ntoya ntago mufata ibintu byinshi sinzi ukuntu mwabaye mujye mwandika dore mufata dukeya mujye mugerageza mwandike none umutima ufite ibyumba 10 mwumvishe mu bacamanza umugabo wawurangaje kugera ku rwego umuntu w'umugore witimuna araza ngo aramubwira ngo ariko ko mbona imbaraga ugira ngo wishe intare imbaraga ugira ngo wishe abafilisiti ngo yafashe akasa ya kindogobe yafashe ingunzu 300 ariko ahura n'umugore wa kenyege witimuna ambwira ati mbindebuko ati bambwiye ukuntu imbaraga ugira zivahe mutipe aravuga ngo imbaraga ngira ziva mu maboko bayaboshye nabo nk'abandi ngo aramuboha aragenda abwira Filisitiya ngo yabimbwiye ngo baraza aravuga ngo Samusoni wapfa imigozi arayica arabirukansa dereragaruka ubugira kabiri amubwira ati wanteje bene wacu umbwira ngo ziba mu maboko atari ikigaragara wambeshye ubu n'imbaraga ugira uzikura ati uyu musatsi mfite uwutsibyamo ibitsibo birindwi ugashingamo urumambo naba nk'abandi arawutsiba aragenda abwira Filisitiya ngo nimuze baraje dereragira ngo Samusoni wapfa baragufashe ari kumumura ngo rwari umwamba rushingura mu mazi rukansa abafilisiti dere yagaruka ku nshuro ya gatatu komantere na somi yaravuze ngo impamvu dere yatambwiye imbaraga agira hazikura sinzi gutanga keya sinzi gutera imitoma ngo izina rya Samusoni arigira agasirino ahubwo atari ko Samu imbaraga ugira Samusoni ngahita bibyatsi umutima imbaraga zirarangira abwira dere ati mbega kazi ati ndinde haturi Samu ayi umuntu arakwita shu akakwita be akakwita dadi ugasara imbaraga z'umutima zikarangira Samusoni abwira dere ati subiramo iryo zina haturi Samu mwana
aramubwira ngo saba icyo ushaka, aramubwira ngo nta kindi ngusaba, imbaraga ugira ko wuzuzwa. Nkabona ibintu biciyemo kuhanura bigasora, kusaba idene bakariguha, imbaraga ugira zivahe. Aramubwira ati hari ibyo nari naraguhishe imyaka yose dusenganye, burya hari ibyo nari naraguhishe. Rero aramubwira ati shasama Imana kubabara, imyaka yose twarepetanye ubimisha se kubera iki wabimisha, ariko uri umwana mubi Imana kaho bimbwire se. Aramubwira ngo mama umbyara yarabonekewe, abonekerwa mu Gisirayeli yari ugarijwe n'abafilisitiya. Marayika abwira mama ko azabyara umwana w'umuhungu, amubuza kunywa ikintu gisembuye amutwite. Aramubwira ngo uwo mwana niwe uzakiza Abisirayeli agasurwa n'abafilisitiya. Aramubwira ngo uwo mwana ntiyagira icyuma cyogosha kizamukora ku mutwe. Impamvu ngira gutya bigakunda, dore aho ruzingiye. Buriya uramutse unyogoshe nacogora nkamera nk'abandi. Ngo amubwire ibyari mu mutima we byose, ngo amurambika ku bibero aramwogosha. Aragenda abwira abafilisitiya ngo nimuze inkubwa yonyine yabivuze. Aye mwamenye amabanga, mitima yararangaye ngo baraza. Dore avuga ngo Samusoni wapfa, ngo ahagurukira muri za mbaraga za kera, kigwije imbaraga y'umutima ngo yikunkumuye. Biranga, biranga. Muzabaza abashumba banyu ba rugamba na ba rwibasira mu bubyutse bwa rubonobono bibare za n'ahantu. Twabaye mu bubyutse ku buryo wageraga mu iterane abantu bose bakuzuzwa, iteraniro ryose rikuzuzwa, abantu bakavuga indi ngo iki dayimoni zikabweja. Icyo gihe cyarabaye ndabizi. None kubera abantu babogoshe umutima warangaye ntagasigayemo, ujya kumwumva kumva ahindiye mu nguni rusengero, ngori ngozi ngopi ngora ngosi ngode ngozo ngora. Ubwo se uvuze iki? Uvuze iki? Kugwiza imbaraga z'iki? Ese muri kunyumva? Kandi kuvuga ibintu bita nkubwire ngo munyeganyeze ngo muhobere ngo mukubite ngo mubwire, ntabyo mbabwira. Nimugwize imbaraga z'umutima, hari ivuga butumwa ndi kubona. Kandi mureke mbabwire ibi bintu, ndacyari mutoya ariko ndi kureba ibintu turimo, nkabona n'udukino. Abahanga bavuga ko kera ngo ntabwo bajyaga barya inyanya, ngo inyanya zari ibiryo by'inyoni, ariko kubera inzara yabaye nyinshi ubu turarwanira inyanya n'inyoni. Ujya gusura umuntu ugasanga isosi yabaye nyinshi kurenza ibiryo, ibimene byose yasizemo yabirunze, ibyo kurya biri karite byarabuze, kugeza ku rwego isosi yabaye nyinshi no mu nzu y'Imana ni isosi turya. Ubu si ibi bisosi muzabirya? Ubu warya he ukaza? Kugwiza imbaraga z'iki? Z'umutima. Wanditse Bibiliya nkunda abantu banditse Bibiliya bavuze abantu bahiriwe, bavugamo n'abantu bagwije imbaraga z'umutima. Dawidi yandika muri Zaburi ya 84 umurongo wa 6, yaravuze ngo hahirwa abagufitemo imbaraga, ngo hahirwa abafite mu mitima inzira z'igisiyoni. Ageze muri Zaburi ya mbere aravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Ageze muri Zaburi ya 35 aravuga ngo hahirwa uwababariwe ibicumuro bye. Ageze muri Zaburi ya 65 umurongo wa 5 aravuga ngo hahirwa umuntu w'Uwiteka atoranya akamwiyegereza. Ageze muri Matayo 5:8 aravuga ngo hahirwa ab'imitima iboneye. Ageze muri Luka 1:45 aravuga ngo hahirwa uwizeye ko ibyo yabwiwe n'Umwami Imana bizasohora. Yeremiya 17:7 yaravuze ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Yakobo 1:12 yaravuze ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza. Ibyahishuriwe Yohana 14:12 yaravuze ngo andika ngo uhereye none hahirwa abapfa bapfira mu mwami. Umwuka nawe ngo baruhuke imiruho n'imihati. Niba hari abantu bahiriwe mu uyu mujyi wa Kigali, ni abantu bagwije imbaraga z'iki? Z'umutima. Nabibwiye abo muryambe nari mu giterane cy'urubyiruko Kicukiro ubushize ndimo ndigisha abajene. Nararebye nakoze ubushakashatsi, niba hari ikintu gihenze ku isoko mw'iyi minsi, nubwo muri kuvuga ngo ibiribwa birahenze, niba hari ibintu bihenze ni imyenda y'abana y'ababebe. Kubera icyo ari ihenze,
abakobwa bakuru bose batagwije imbaraga z'umutima bari kwambara imyenda y'abana. Muzajya ku isoko udukabutura tw'abana udutudumane, ariko mwagwije imbaraga mukambara nk'abantu bakuru. Mugwize imbaraga, umenye imyenda y'abapapa, umenye imyenda. Ubundi tukimenya abagore bazajyaho batereta kubera ukuntu muri kwambara. Umuntu abyaye 4, 6, 7 yambara amadumane, mwabaye mutari kumwe, nta kibazo mufite. Gwize imbaraga, hinduka umugore w'umugabo. Umuntu nakureba abona uri umugore w'umugabo. Iyo umuntu akiri umukobwa yitwa umukobwa, iyo ashatse yitwa umugore. Agomba guhita atakaza uduco tw'abakobwa. Aho uratereka amazi nk'abakobwa, uriyogoshesha nk'abakobwa, uragenda ambara nk'abakobwa, urebe nk'abagore, ugendane n'abagore. Ugwize imbaraga z'iki? Icyumba cya mbere nirukanke, navuze ko ngiye gukora resume ntari buze gutinda. Icyumba cya mbere ni icyumba cyitwa icyumba cy'amateka, histoire. Umuntu wese Imana yaremye yamuremanye icyumba azabikamo ubuzima bwe bwose. Ukabura aha ngaho utibuka amateka yawe, urimo uragenda upfa gahoro gahoro. Ubu none nkoresheje ikizami gito kavuga ngo abantu bavuka i Kigali bashyire hejuru, ndabarahiye mwakumirwa aha ngaho. Mwaje mute? Niko mwavuye he? Musura icyumba cy'amateka. Hari abaje ari abayede bagumino, hari abaje baje kubageni bagumino, hari abaje baje gukora ikiboyi bagumino. Nusuri njye naviremo Nyabugogo mfite ishashi y'icyatsi kibisi iriho karindari, ndabyibuka. Amateka yanjye ndayifitiye. Iki cyumba iyo nagisuye rero, iyo iki cyumba umuntu yagisuye agenda no mu nzira aririmba nta n'imiziki irimo, kiba cyakingutse. Icyumba cy'amateka iyo cyakingutse, abantu barwanira gutanga ubuhamya, abantu barwanira gushima, abantu barwanira kujya mu murimo w'Imana, kubera ko icyumba cy'amateka cyagize gite cyakingutse. Ubuse twibagirwe ejo bundi, ntabwo mwibuka ejo bundi tujya kuvoma ku mugezi, nta bantu bakarabiye ku mugezi bari hano. Ukajya mu mugezi ugakarabirayo, ukameserayo, ukavomera mu kibindi, ugatyaza ku ityazo mukarya. Hari abantu baryamye ku rutara hano, mujye mu cyumba cy'amateka. Hano buraryama kuri metero ebyiri, uraryama ayi musisahabu. Ntimuzibagirwe, nimuvuge ngo amen. Icyumba cy'amateka iyo ngisuye nsanga kurya byari ikibazo, kwambara byari ikibazo. 9, 7, 8 nabaga muri korali nambara ikanzu ya mushiki wanjye kizibaho ikanzu, naba ndi muri korali abakristo bakavuga atari kuno mukobwa waje nararirimba ayi mana we, none nambaye ikoti nijire ni ya haleluya. Icyumba cyiki nimuvuge ngo yarahindutse. Amateka yagize ate? Gwiro mwicaranye ngo suko wasaga ayi. Ntabwo ari uko wambaraga, ntabwo ari uko wanganaga, ntabwo ari aho wicaraga. Naho utuye siho wari utuye, naho uryama siho waryamaga, nuko urya siko waryaga. Hari imbaraga z'Imana zahinduye amateka y'ubuzima bwawe. Cyumba cy'amateka, haleluya, ntimuzibagirwe. Cyumba cy'amateka Dawidi yaragisuye, ahita yandika Zaburi 143:5. Aravuga ngo nibutse iminsi yanjye ya kera. Muramburira amaboko y'umuntu wibutse iminsi ya kera. Kandi nta udafite kera hano, ninde utafite kera? Ubu mpibagirwe 2004 ncuruza ibisheke ikamembe ejo bundi. Usamwe ntago mubizi, buri wese urahanga mama pastor niwe watubwiye ngo ibanga arashuruzaga ubunyobwa ibara amakara ngo yiga muri primaire. Sinzi ibintu yatubwiye, buri ya cyagiye ubitubwira. Ni icyumba cy'amateka cyari cyakingutse. Iyo cyakingutse urabivuga, nimuvuge ngo amen. Mujye mukingura icyumba cy'amateka. Ese ubundi mwaje mute ko ndimba ndi no kubaza ntimunambwire ubundi mwavuye? Uzi ko Dawidi ngo yigeze yicara, muzasome Zaburi 132 paste. Hari Zaburi Dawidi yanditse aravuga ngo sinzurira urutara rwanjye, sinzaha amaso yanjye ibitotsi, n'ibihene byanjye sinzabiha gusinzira, ntarabonera Uwiteka ahantu, ntarabonera intwari ya Yakobo ubuturo. Aya magambo yandika ngo yararebye etaje yicayemo, areba bariko, areba abazamu, areba abagaragu, areba ahamagara se. Ahubwo atari ko papa wambwiye ku mateka yanjye, mujye mubaza amateka yanyu. Isa aramubwira ngo uretse Imana igira imbabazi, wari ukwiye gutura muri etaje.
atuziyuvuka atimvukae atukomoka kwa Tera muri huri y'abakaridayi aramubwira ngo Tera yabyaye Aburahamu Aburahamu abyara Isaka Isaka abyara Yakobo na Esau Yakobo abyara abana 12 mu bana 12 ba Yakobo harimo umwana wa kane witwa Yuda wateye umukazana we Tamari nda abyara impanga ebyiri abyara Peresi na Zera ati dore amateka papa tikomeza umbwire aramubwira ngo Peresi yabyaye Heseroni Heseroni abyara Ramu Rama abyara Aminadabu Aminadabu abyara Nahashoni Nahashoni abyara Salomoni Salomoni abyara Bowazi Bowazi abyara Obedi Obedi abyara Yesaya nanjye ndakubyara ati no ese ngiye umbyaye hari kosa nakoze aturishyano wateye mukawurinda abandi bagiye ku rugamba urasiga rutera mukawurinda umva amateka urangije ubyara Salomo Salomo abyara Rehobowamu Rehobowamu abyara Abiya Abiya abyara Asa Asa abyara Yehoshafati Yehoshafati abyara Yoramu Yoramu abyara Uziya Uziya abyara Yotamu Yotamu abyara Ezekiya Ezekiya abyara Manase Manase abyara Amoni Amoni abyara Yosiya Yosiya abyara Yekoniya Yekoniya abyara Shalutiyeli Shalutiyeli abyara Zerubabeli Zerubabeli abyara Abihudi Abihudi abyara Yakimu Yakimu abyara Azori Azori abyara Sadoki Sadoki abyara Elihudi Elihudi abyara Eliyazari Eliyazari abyara Matani Matani abyara Yakobo Yakobo abyara Yosefu Yosefu arambagiza Mariya Mariya asama inda y'umwuka wera Mariya abyara Yesu Dawidi aravuga ati mbega we naho nakomotse none Imana ingiza umwami Use mwese mwavukiye muri Sehashika Mwavukiye kwa nyiri nkwaya Barizo mwicaranye ngo wajute Wajute wakagira Imana ariko Imana igira amaboko Ubu muratuye Kigali mwitwa abanyakigali Jowe nagiye kwigisha muri Vivante kwirebero duturi turo rivuga ngo ndu w'ikigali twa twarabituriye da twatanze turo ryitwa ngo ndu w'ikigali none se wagirote Dawidi yibutse imisi ya kera amateka yarayabaririza asanga hari by'Imana yakoze iki cyumba cy'amateka mujye mugikingura icyumba cya kabiri ni icyumba cy'ibikomere ngiye kunyaruka niruke icyumba cyiki Uri wese urahanga haragifite utarakomerekejwe na se yakomerekejwe na nyina utarakomerekejwe na nyina yakomerekejwe n'abana utarakomerekejwe n'abana yakomerekejwe n'urushako utarakomerekejwe n'urushako yakomerekejwe n'umukoresha buri wese afite icyumba cy'ibikomere ibi bikomere n'iki cyumba mwirinda kugitindamo niba unakigiyemo bijya bibaho hita ushaka uburyo uvamo vuba mpite mbwira n'ababyeyi bari hano baba mama b'abagore ntabwo igihe cyose umugabo byukira mu cyumba cy'ibitwenge hariye umugabo byukira mu cyumba cy'ibikomere uwo munsi nta mugatatahana nta envelope azana kora uru byuko utangiye kuvuga ngo ariko ngo uyu munsi wabyutse utazakwereka icyumba yabyukiyemo aka ari icyumba cy'imikino urabona umuntu yabyukiye mu cyumba cy'ibikomere abyutse yibuka amateka y'iwabo aho utangiye kozana ibintu ngo je ngo uyu munsi ngo turarya inkoko cyumba yabyukiyemo ntikiza n'inkoko muranyumva ibintu ndi kuvuga nimuvuge ngo amen cyumba cy'ibikomere ni icyumba kibi bijya bishika ko umuntu akibyukiramo ariko wigituramo wikibamo ukaza gusenguzanya ibikomere byawe kandi muzare n'umuhanuzi wabyukiye mu cyumba cy'ibikomere umuhanuzi wabyukiye mu cyumba cy'ibikomere Imana izakurinde guhura nawe ababona ngo isanduku zisohoka iwawe zishoreranye ati ngiye kubona ati mbona inzi kuguyeho mbega icyumba kiragatsirwa n'Imana cyumba cy'ibikomere ni icyumba kibi kandi hari ibikomere tutagizemo uruhare Murabyumva ibi bikomere utagizemo uruhare rero kugira ngo bikire usenga Imana ikabigukiza hakaba nibyo twagizemo uruhare ibyo wagizemo uruhare Imana ntizabigukiza nta muntu uzabigukiza ni wowe uzabyivura nk'ubu ufite igikomere ngo cyuko ngo nta anniversary ngo bagukoreye ninde wakubyaye ntago uzahantu bagurira keke ntigura 800 hariya kuri downtown wakivuye igikomere ukagenda ukagura keke ukayisiga ugashyira kuri status ukiyifuriza isabukuru nziza icyo gikomere warwanye nacyo kikarangira wavuye mu cyumba cy'ibikomere koko ntungana nawe ngo ntazi itariki yavukiyeho wese ninde wakubyaye muri twe wayihimbye ukayishyiraho ukavuga uti ungiye kujya mvuka kuri Pentecote ku itariki 28 uka Murwane no gukira ibikomere. Ese murankurikiye? Icyumba cy'ibikomere ni icyumba kibi. Nari mu giterane cy'abashakanye twari Kacyiru. Mvuga urugo, mvuga ibintu bikuza urugo.
No nkavuga nti abantu bashakanye kugira ngo urugo rwabo rukure hari ikintu cy'ambere gikuza urugo iyo wararanye n'umuntu mwashakanye mu gitondo mukibyuka uhita umubwira ngo mwaramutse mute dufite abantu babyuka nk'inka ntaramutse uwo bararanye ahubwo akabyuka ashaka telefoni yo yayiraje noneho ndavuga icy'ambere ndavuga ngo nukuramutse uwo mwararanye umugore ahita abwira umugabo ati shari ni wowe babwiye yaranyicaye imbere no ndavuga ngo icya kabiri ubwira uwo mubana ko yambaye neza yasohotse mu nzu dufite abantu kuva baba ariko ubushaka abandi ari wowe mubwira mu kanya ngo bazabimubwira wajya ubwira umuntu mubana ko yambaye neza asohotse icya gatatu ni ijambo ryitwa merci murakoze aho umuntu uri wagutekeye yakumeseye urambara nk'itungo ntuvuga washimiye umuntu wakora ibintu byiza umugore akajya abwira umugabo ati shari nicyo ni wowe babwiye baranderanje muri iryo terano se zabyibagirwa ngera ku cyakane cyitwa guhana gift guhana impano ku bantu bashakanye iyo utungura umuntu mu bana umufungire gift umuzanire impano umubwire uti nari nkuzaniye impano mvuze iryo jambo sanga hari abantu baherutse guhabwa impano muri dote nibwo baherutse gift muri dote bene iki gikomere kugira ngo gikire uragenda ukifungishiriza impano mu mujyi ugashaka umuntu akagufotora ukavuga uti nshimiye Imana ko nabonye gift vuri gikomere nararangije iyo famiye irantumira irambwira ngo nzaze mu rugo tuganire mbabwira ibyo bintu ko ari icumi njya Kicukiro mu Kagarama aho batuye nsanga batuye inyuma y'akarere bafite etaje ninjiye sanga intebe zaho ni miriwari n'ibirahure kugira ngo wicare ubanza gukora ngo wumve ko kitagwa hano hanze hari abantu bafite ibintu ariko ibikomere byarabarenze bambwiye ngo ndanywe ikibanshyira ku meza ariho ibyo kunywa ndumirwa ibitukura ibisa n'isombe ati byose barabinywa akagira Imana mwe ndamenya nywe iki yize umugisha mbona muka kandi ko kwanyirangarama kagashya ntinywa kangaka bansukira mu kirabo bashyira mutuzi ndanywa tujya muri salo bahereza kopi z'inyigisho barasoma baranje bavuga ngo ngaho dusengere ndavuga nshaka kubasengera umugore ati mbere yo kudusengera ati turabanza twature kuko twasanze twarakomeretse bikomeye ati umugabo yarankomerekeje ubwo nanjye uramukomerekeje nawe bivuge umugore andegera umugabo avuga ati umutware wanjye namurega ikintu kimwe ntange somba agira ikintu murega n'ikimwe afite ijambo yajyaga ambwira cy'imfiyansa tunamaze kugera mu rugo yajyaga arimbwira amaze imyaka irenga itanu atarimbwira niyo mpamvu ubonana nanutse nabaye ntya iryo jambo sindiherutse ntese ni irihe ati mukozi w'imati yajyaga ambwira ko mfite amaso nk'ay'inyana uraseka zirasenyuka muri gukina mwebwe ariko mwabagabo kubwira umugore ko afite amaso nk'ay'inyana bigutwaye iki ubira ijambo kurivuga bitwaye iminota inga urugo rusenyuke aravuga ati nta kindi murega n'icyo ngicyo udusengere ajya abimbwira ariko muri n'abana beza nta gitenge ukeneye abagabo ni ukwirwa bazana ibitenge inkoko murunda hariya umugore akeneye igitenge kimwe n'amagambo umunani none se ujya kumukura iwabo hari imodoka waparitseyo hari sheke wamuhaye hari ibihumbi ijana wamuhaye si ibigambo gusa ariko mwabaye mute ababyeyi ntibagora bikundira sitori aho urazana inkoko idafite ijambo riyiherekeje uzasenya urugo umugore aravuga ati nta kindi murega umugabo ambera imfura arambwira ati mbere yuko ngira nanjye icyo ndega umugore ndashaka kubanza mubwire ngo nambabarire ibyo avuze nibyo rwose narahemutse niwe mugabo wanyereye imbuto mu bagabo nabonye ubundi iri jambo ribwira umugore ngo mbabarira abahanga bavuga ko abagabo babwira abagore ngo mbabarira bavuga ko 98% bakoresha ijambo rivuga ngo tubyihorere umugabo wese watsinzwe imbere y'umugore ntajya avuga ngo mbabarira ahubwo aravuga ngo tugire dute tubyihorere iryo naryo nubona yarivuze ujye ushimira Imana ujye umubwira Imana uti asigaye azi guca bugufi turi ku cyumba cy'ibikomere munkurikire dufite abantu bafite ibikomere bataha muri etaje bagenda muri vewiti bagenda muri vigo bafite ibyo kurya bihagije ariko icyumba cy'ibikomere cyaragize imbaraga umva akantu umugabo yambwiye reka ngasohorezeho duse mvuga ibindi bisigaye mbisome tugire dusohoze umugabo araje arambwiye ati nanjye rero umugore ndagira ngo murega akantu kamwe uzi ko mu ngo huzuye ibirego hari ababyanditse mu mitima hari n'ababyanditse ku mpapuro umugabo yareze umugore akantu kamwe uzi ko natangaye yareze umugore ikintu kimwe ndatangara usanga umwanditsi wa Bibiliya ni umuhanga uzi ko umwanditsi wa Bibiliya yanditse aravuga ngo ibyo ushaka abantu bakugirira aba ari byo nawe ubagirira kuki ushaka abantu baguha utabaha kuki ushaka abantu bagusura utabasura kuki ushaka abantu baguhamagara utabahamagara ni urugamba rukomeye
umugabo arangije arambwira ati ikintu cyatumye umugore ntajya amubwira ko afite amaso nk'ay'inyana ariko mureke mbabaze ubundi wowe ureba nk'ingwe ureba nk'intare bakubwira ngo ufite amaso nk'ay'inyana ureba utyo ikibazo umugabo arangije arambwira ngo impamvu najyaga amubwira iryo jambo tumaze kubana imyaka ibiri ya mbere y'ubujeni Marie turi mu rugo mu minsi yose yajyaga mu kazi na Nyabugogo iyo yatahaga buri munsi nta munsi n'umwe yajyaga ataha Tanzania irindazi mu gikapu dore nguyu buri munsi yanzaniraga irindazi mubaze none igihe aherutse kuri nzanira nsanga hari abantu bafite ibikomere akaba ataha muri etaje ariko akeneye irindazi zanira irindazi vura umuntu aragupfana kandi uri gusekaho ni igikomere kirindazi yishakira nukuri nabakire bafite amafaranga bakuba ku ruganda rw'amandazi ariko irindazi ryaje mu gikapu rizamwe n'umugore igiye gusenya urugo igikomereza n'irindazi umugabo aranje aravuga ati nta kindi murega ikintu gituma ntamubwira ko afite amaso nk'ay'inyana ati nuko nta kantu aherutse kunzanira uzi ko nahise nkora ubushakashatsi nsanga uwo mugabo ari mukuri kuzuye abagore mwakoreye inama hehe yo kudukura ku mandazi amandazi n'ay'abana imbuto n'iz'abana imineke n'iy'abana igikoma n'icy'abana amata n'ay'abana ubu twebwe mubona tuzarya iki ariko mureke mbanze iyi nama mwayikoreye iyi nama mwayikoreye hehe ariko mwadukoreye inama mbi mwakagira imana mutuzanire kandi sivyo ko ari namwe munabigora inganda zarabyoroheje uruganda rw'inyange rwakoze yawurute ntoya n'inini zani ntoya y'umwana uzane n'inini ya papa yawurute iraryo yawurute ariko bitangaza biragwe yawurute zose ngo nizabana mutuvu nkanjye yawurute nayo inkweye nkuze sifite igikomere cya yawurute yaboneka mu mabeni ujye unzanira uzaniye ya beni ntanjye unzanire yawurute mujye mutuzanira mutuvura ibikomere iminsi yaduteye iki cyumba mwacyumvise icyumba cya gatatu ni icyumba cy'inzozi murasabwa kurota ubukire murasabwa kurota amafaranga murasabwa kurota mwubatse amazu murasabwa kurota mugenda mu modoka murasabwa kurota mutuye i Kigali ibintu byose utarose kandi ntibisaba ngo uryame n'ubu wicaye aha ngaha watangira kurota nawe uparika imodoka hano hanze ukabirota ukabwira Imana uti nawe nshaka kujya mparika birote ntabwo bizabutari wagira inzozi dufite abakristo batarota haba mu nzu y'Imana gusa ngo umushumba ngo ajya ndebera arakurebera wowe wakirebeye ubi byinshi si wowe ubizi hari ibyo azakurebera ariko nawe bakarose ubuzima bwawe icyumba cya kane ni icyumba cy'imbabazi icyumba cyo kubabarira nta mwanya we icyumba cy'imbabazi Matayo yaranditse 5:7 aravuga ngo hahirwa abanyembabazi kuko aribo bazazigirirwa umuntu wese uri aha ngaha azi ko afitanye ikibazo n'umuntu yanze kubabarira nta mbaraga z'umutima ufite ugomba kugera ku rwego ubabarira abantu abaguhemukiye ubu se tuvuge Yosefu wababariye bene nyina abababarira bene abamutaye mu rwobo ariko uwo muntu utazi ngo yagutesheje umutwe babarira fungura icyumba cy'imbabazi kugira ngo uhure n'umugisha w'Imana yavuganye nawe nuko utunga icyumba cy'iki icyo ni cya kangahe tuvuduke icyumba cya gatanu ni icyumba cyo kwihangana kugira gute murasabwa kwihangana Yakobo 1:12 yaravuze ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza reka babwize ukuri mushumba iri toro utihangana ntiwariyobora aba bantu aba ngaba kuririmba bisaba kwihangana kudiyakona guprotokola ibimukora byo baprotokole nabonye ahangaha utihangana ntiwakora protokole twarigiye ushaze umuntu akakwicara ati sahanjya nicara ukagira ngo yarayizanye intebe urasabwa gutunga icyumba cyitwa kugira gute ubuse muri kubona abasore ari gutinda gushaka umusore akagira imyaka 30-40 atarashaka uragira ngo nicyo kibitera kwihanganira gutereta byaramunaniye avuga ati ngenza amubwira rimwe nabyanga sinjye amenya kwinginga ngewe akirwa yiruka mu bakobwa ngubwo byanze mona Tereza arahari nyabuneka ihangane titiriza nibyo bizatuma ugera ku by'Imana yavuganye nawe urasaba gutunga icyumba cyitwa kugira gute kurambagiza biravuna tihanganye kugira ngo uzakure umukobwa iwawe umugezi wawe aba bana muri kubyara utihanganye kurera mu rugamba rukomeye murasabwa gutunga icyumba cyitwa kugira gute narimo ndavuga ku by'umurimo w'Imana nzikora rimwe
ni abakire bikomeye baba mu uyu mujyi wa Kigali batumiye korali y'Burundi Bujumbura bayitumiye perezida w'iyo korali nta muntu umwe iyo korali bafite imodoka iyo basuye itorero ntago batega amakwasiteri bagenda n'imodoka zabo bagenda bahana baririmbyi bakuzura imodoka bagaparika nkahanga batumiye korali y'Burundi perezida akoresha inama korali aravuga ati tumiye abashyitsi b'Burundi ntago bazarara ku rusengero kugira ngo tubereke ko Imana yatugiriye neza buri muririmbyi azajya cyura umurundi buri muririmbyi tubagabane buri wese amumarane iminsi ibiri tubakire neza barangije kandi yari gahunda nziza muri korali harimo umuntu umwe utarabona ubushobozi utarabona imodoka n'ibyo kurya ari ikibazo naha tuye ari ikibazo naye bamuha umushyitsi bamuhaye umushyitsi aragenda abwira umudamu ati Imana iduhaye umugisha wo kwakira umudiaspora baragenda baguza amafaranga baguza inkoko bagura ibirayi ngo nabo bazakira umushyitsi turi ku cyumba cyo kwihangana perezida kuwa kane ahamagara komite ya korali komisiyo arabibwira ngo ariko ngo twahaye abaririmbyi abashyitsi hari umuririmbyi umwe twahaye umushyitsi ashobora kuzadukoza isoni muzi ko no kurya iwe ari ikibazo ni mu mwambure mu muhedirije yaragujije amafaranga wa mwene data turi ku cyumba cyo kwihangana kuwa gatandatu abarundi barazana volcano batera ku rusengero ku mugoroba abaririmbyi bose baza kwakira abashyitsi buri wese amuhereza uwe ashyira mu modoka yatsa agenda wa mwene data ashiduka abashyitsi bose babatwaye ahagarara ku rusengero abona amatara aratse umugore ari mu rugo aratetse turi ku cyumba cyo kwihangana ategereje umushyitsi w'umurundi maze umugabo amatara amwakiye aho yibaza uko arahinguka imbere y'umugore biramuyobera ku mugoroba arata ageze ku rujya arakomanga umugore asohoka mu gikoni yirukanka amaze gukaranga inkoko asanga mwene data ahagaze hanze n'ibikota aramubwira ati umushyitsi ari umugabo ati agasuzuguro ke yikora kuririmba bisaba kwihangana ati bose baba batwaye umugore ati sinari nakubwiye ngo uzajya muri korali ya nibature wari ugiye muri korali z'abakire umugore arangije ijambo ryanteye agahinda yabwiye umugabo ati dore na ya nkoko twayibaze iyo tutayibaga twari kuyisubiza ku isoko tukishyura amafaranga y'abandi twagujije ariko wasanga abana bo mu rwo rugo batari baherutse inkoko buriya mujye mureka Imana ashobora kuba yavuze ati reka nkore muri sisiteme abana aho barya inkoko Imana sirakina wowe uzi ko basubiye ku rusengero ku cyumweru mu gitondo baza bambaye iniforume nka kuriya bariya baririmbye bararirimbye wa mwene data ari kuririmbira mu cyumba cy'ibikomere yagiye mubona abantu bari kudansa muri uniforme ariko barimo abantu babyina sha tivunika kakuba kaguru icyumba cy'ibikomere cyazamukanye imbaraga zikomeye maze kuwa kabiri w'icyumweru gikurikiye perezida ahamagara korali ngo aze baza bashimire ko bakiriye abashyitsi neza bahanye nimero perezida ahagaze imbere ya korali nko kumagaze imbere yanyu aravuga ati baririmbyiro mwarakoze kwakira abarundi neza buri wese yatubwiye ko byagenze neza no ku rubuga mwabonye ko mwabakiriye neza mwarakoze ariko hari mwene data twatse umushyitsi kubera ko tuzi ko nta bushobozi yari afite bituma tumuhereza dirija ubwo rero yatwihanganire yarahagurutse asanga perezida imbere ya korali amufata mu ishingo mutunga icyumba cyo kwihangana utagitunze wajya udiha abantu hano wabadiha avuga ati ngiye kugukubitira imbere ya korali mpite ndivamo umenye ko nta mugabo urutundi umpoze isoni nagujije amafaranga abarembyi barahaguruka bazamo hagati bavuga ati ihangane mubabarire arahendahenda ni ukuri udatunze icyumba cyo kwihangana uyu mugore mwajya mugurukana buri munsi urugo rwanyu rwabo rw'intambara kandi udatunga icyumba cyo kwihangana uriya mugabo Imana yabonye ari wewe wamushobora uriya mugore Imana yabonye ari wewe wamushobora ndakurahira n'umusaraba wawe uwihanganire niyo mpamvu Imana yabonye ari mwe mugomba kubana murasaba gutunga icyumba cyo kugira gute icyumba cya kangahe tugezeho gatandatu icyumba cy'imirimo icyumba cyo gukorera Imana icyumba cy'imirimo beneda iki cyumba abantu benshi baragikinze ntago nabonye umwanya ngo nkivugeho ariko murasaba gufungura icyumba cy'imirimo umuntu ararya akarya icya cumi akarya akarya amaturo akarya abaturanyi baburaye mufungure icyumba cy'imirimo muhinduka abakozi ku buryo Imana ikureba ikavuga ngo uyu muntu ni umukozi wanjye kweri afite ibyo akora ese ubundi iyo bavuze gukorera Imana mwumva iki abantu babaye abakozi bigenga barikorera ku giti cyabo ntago bakorera Imana niba abana bawe wari burihera amashuri gusa akaba ari bugurira amakaramu gusa akaba ari bugaburira gusa ukarenza ngo ngo n'umukozi w'Imana impfubyi ziburara uyikorera iki ko yagusizeho ngo umukire ugaburira impfubyi ziraho ngaho
warenza wagaburira umugore wawe n'abana bawe ku cyumweru kabuje ahanga ngo ufite ishimwe ngo rikunyotse umutima ngo Imana ngo aratugaburiye ngo murabibona ngo dukundwa yaduteyeho inyama ngo kandi ngo ufite akaririmbo kari kumfasha ngo mukadufashe tukaririmbe ujye uririmba wenyine wariye wenyine ariko mureke mbabaza ibi bintu mwazanye mu nkurikire mugomba kugera ku rwego Imana ikureba ikavuga ngo mbonye umuntu ufite umutima umeze nkuko mwasomye riya jambo kuburyo Imana ikureba muri Betesida ikavuga ngo nkuyeho Sauli Dawidi yabikora ese muranyumvise ibintu mvuze murabyumvise kandi kampani yose ihemba abakozi bayo neza nkunda kampani nyinshi mu Rwanda ariko hari eshatu nkunda niba ari kampani sizo uko babyita muraza kumfasha nkunda urwego rw'igisirikari na abakozi bambarira akazi kabo neza ngende ukuntu abasirikari bambara n'abapolisi ntago wabona yafunguye ibipesi nta pocket yakambara n'abakozi ba banke nabo bajya bambara neza abakozi ba banke nabo ndabakunda bambara karuvati bagashyiraho ibadge ukabona bafunze neza bega abakozi bakora neza ariko abakozi b'Imana kuki bambara nka mayibo kampani yanyu ibambika gutyo niho bafu bambara ibipataro bicitse niho bambara ibyenda bitagizwe mwagiye mwambara nk'abakozi b'Imana ku buryo kampani yaguhaye akazi ivuga ngo uyu ni umukozi w'ijuru yambara nk'umukozi ukorera Imana gera ku rwego wambara ku buryo ijuru rikureba rivuga ngo mu banyamirimo bakorera ijuru nange ndimo kandi ubihindura uhereye none no mu mibyizi ujye wambara costume na karuvati nuhura ari umuntu ahubwira ngo usigaye wambara neza mu mibyizi ujye umugura uti ni impamvu z'akazi ni impamvu mujye mwambara ayi fite umuntu wambwiye ngo asigaye ajya gusenga mu butayu yambaye costume ukajya imbere y'Imana asa neza hinduka umukozi ku buryo kampani ukorera ikureba ikavuga ngo uyu muntu ibyo akora arabizi icyumba cya karindwi ni icyumba cy'amasezerano kiki muragifite muragitunze icyumba cy'amasezerano muragifite hari ibintu birimo Imana yavuze hari ibyo yakoze mwibuka haleluya icyumba ayina ni Jessica ni Njiribora ni bande bavuze ngo Imana isezeranya yarangiza igasohoza aho umuntu yabonye ntanzira Imana ibizifite nyinshi kandi bikora ititaye kugutendeuka kw'imitima ya iki cyumba cy'amasezerano mu gisuri hari abantu batuye Kigali Imana yarabivuze abo ntabwo bafite ngo bari kujya gushaka ngo ibibanza mu nyagasambu isezerano bafite n'iryo gutura hehe naho niba Imana yavuze kuzatura inyuma y'umugi uri gutinda nyaruka batari bakwimura ugende gushaka ikibanza hanyuma Imana yageze ite yavuganye nawe hari abantu bari hano bari kwiga Imana yaravuze hari abari kubyara mumvise abimpanga Imana yaravuze hari abari kwambara hari amasezerano ntagunzi haguruka nitwabyirukanye ntago tuziranye ntagunzi honest nta kintu uri kubona wowe buri yo hari Imana ivuga ngo uzabaho ukabaho uziga ukiga uzambara ukambara uzayobora ukayobora haleluya icyumba kiki ariko mbarizo mwicaranye gufite amasezerano ngana iki wamumbarije ufite amasezerano haleluya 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 ni ureba munda y'ingumba akabona ishyanga rikomeye nta na kimwe kimunanira arashobo ayi dufite amasezerano abafite amasezerano barambura ibiganza abafite amasezerano turambura ibiganza haleluya ntabwo Imana iteye ubwoba n'imyaka bimaze ntabwo Imana iteye ubwoba n'ababiroga ntabwo Imana iteye ubwoba n'ababigambanira ntabwo Imana iteye ubwoba na ntibishoboka ipfa kuba yaravuganye nawe n'umugabo w'umunyakuri haleluya arasezeranya agasoza yabwiye Aburahamu muri 12 aramubwira ngo Aburahamu we va mu gihugu cya so
jya mu gihugu nzakwereka nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzaba umugisha hashimwe imana iturebera iturebera iriya murebye nk'ahantu yampereye isezerano ry'umugore mwakumirwa nge yarandebye turi ku gikongoro yarambwira ngo uhaye umugore umugore nzamumaze iki nzamuryamishahe nzamuha iki irambwira ngo ndi imana ndamuguhaye kandi ngo uhaye umugore ariko imana ni ariko imana ifite abagore uziko mwabasore mu imana ifite abagore reka mabwira akantu ejo bundi twaganiriye n'umuntu arambwira ngo imana ngo yamubwiye inzu ngo ngo ari kubona ngo ibibanza ngo Kigali ngo biri gushira ndabwiye nse ko nange yayimbwiye ati niba subiye kubona izayiguha ntizayimpa arangije arambwira ngo ushingira kuki uvuga ko imana izaguha inzu uri kubona n'ibibanza kuntu bimaze guhenda Kigali ndabwira ngo ikintu ushingiraho surakizi nimwumva aka kantu ni password navumbuye ejo bundi ikintu ushingiraho uvuga ko imana izampa inzu Kigali nuko amazu yose y'Kigali n'ibibanza by'Kigali imana yabyibarujeho bibaruye ku mana ko mutabyumvise bibaruye uri ngo ufite ubwangu inzu nguzayikura ni ukuri zibaruye ku mana bibaruye niba ufite isezerano gusa hagarara ku munara utegereze icyo imana yavuganye nawe nimuvuge ngo amen icyumba cya kangahe cya munani ni icyumba kibi cyitwa icyumba cy'amaganya kiki ariko amaganya ni igitangaza siko n'abantu batari muri etaje bari kuganya abantu bose ni ukwirirwa bimyoza ariko umuntu ucuruza amateusi ari imyoza ucuruza kwa mutangana y'imyoze ucuruza kimironko y'imyoze ucuruza kimisagare musohoke mu cyumba cy'amaganya iki ni icyumba kibi gituma imigisha y'imana mu buzima bwacu igenda iduhunga kubera ko turya tuganya ugashaka kuganya ukabyaruganya ukareruganya ukuba kuganya dufite abantu baganyaga bagenda ku igare none bagenda kuri moto bakaganya bavuye kuri moto bari mu modoka baraganya waganya gukodesha none urataha iwawe waganya guhembwa ibihumbi ijana none urahembwa musohoke mu cyumba cy'amaganya ni icyumba kibi mugisohokemo cyumba cy'amaganya cyumba cy'agahinda cyumba cy'imibabaro ibintu byose ni nta kigenda musohoke mu cyumba cyo kuganya mu byumba nabonye bimeze ukuntu kutari kwiza cyumba cy'amaganya ni kimwe mu buzima bw'umukristo cyumba cya cyenda ni cyumba cyo kuramya cyumba cyo kuramya imana mu byumba bigize umutima mu Kristo wese muzima agomba gutunga icyumba kiramya uramya ryari uramya habaye iki utuzi ko kuramya ari ku cyumweru gusa ari ukuririmba ariko mugomba guhinduka baramye kugeza ku rwego unaryamye uramya hari wavuze ngo imana igisura abana bayikareba uko baryama nijoro uryamute baryama basamye bazamuye amaguru bagona imana igize urya ugona uti uryamye ntubangamire uwo muri kumwe hinduka umuramye kugera ku rwego no muri shambure yawe umuntu nahagera asanga uri kuramya unywera icyayi he iyo ukeneye kunywa icyayi ujya kukinywera he hari umuntu wambwiye ngo hari ahantu ngo habe igikoma ngo hitwe iba ari ku birangi iba ari ku masima ngo inyamirambo ngo habe igikoma cya 400 ariko umuntu w'umuramye ujya kunywera igikoma iba ari ku marangi niko mwabaririmbye muramya mute muhinduka baramye muvuge ngo amen muhinduka baramye no mu myambarire yanyu muba baramye nagiye kwigisha igihe kimwana bita muri force square kwa masengo fatira imodoka City Plaza ya kwa steri zino ntoya imodoka iruzura isigara na gatebe gatoya kabiri uhande ya shoferi murakaze hari agatebe gafite utundi duhekanye ku murongo agatebe gasigara konyine tugeze ku gishushu tuhasanga umukobwa sinzi yari agiye gusengera w'umuramyi yambaye mini ibihagarariye izindi mini mini iteye ubwoba n'akabiriya n'agasakame yinjiye muri ya modoka abura umuntu umwimukira biba ngombwa ko ajya kwicara kuri ka gatebe ageze kuri ka gatebe rero kifitiye sisiteme yako kukicaraho umanura akaguru kamwe akandi ukakazamura niko ka gatebe niko bajya bakicaraho ntago mubizi kaguru kamwe ukamanuriramo akandi ukakazamura ageze kuri ka gatebe rero amanuye akaguru kandi akazamuye yaminiye aho kugira ngo imanuka yagize ite yarazamutse nta nakenda yari afite ngo apfukeho imbere imodoka iragenda tugeze kwa Rando shoferi akase twerekera kuri stade sinzi uburyo yakase arahindukira ababonye mu maguru ya wa mukobwa turi ku cyumba cyo kuramya atwara areba
tugiye kugera hafi ya Equity Bank twumva yuriye Brody abasaza batihagarara hugeze kwari ku cyumweru ibintu byo gutuma ugenda wurira imikingo kandi yicaranye n'umuramyi ni ibiki biri gutuma wurira imikingo shofer arahindukira arahagarara abwira abatwara turi kubata ariko muri kurinda mumbaza bituma nurira imikingo umwe bwe ntago muri kumwe mwababwiye bakajya bambara neza niko mwagiye mwambara neza mwabakobwa mwambare neza uhinduka baramye mu myambarire umuntu nakubona uko wambaye abona biramye imana abona ibihesha imana icyubahiro gera ku rwego imana ikureba isanga ugwije imbaraga z'umutima nimuvuge ngo amen icyumba cyo kuramya reka nkireke nta mwanya wacyo ariko mushaka uburyo icyumba cyo kuramya mu gitunga no mu ngo zanyu mushyitsa gusuye na telefoni mutunze zihinduka izabaramye nibiki mutunze mu matelefone yanyu cyumba cya 10 cya nyuma cya 10 ni icyumba cyitwa icyumba cy'amashimwe cyumba cyo gushima Imana mu Kristo muzima wamaze kugwiza imbaraga z'umutima ashima Imana kodesha agashima Imana yubatsiye agashima Imana yarabyaye agashima Imana atari yabyara agashima Imana ahembwa make agashima Imana ahembwa menshi agashima Imana atahiwe mugombe mugere ku rwego mugwiza imbaraga z'umutima Imana ni kugaburira ujye ubwira Imana ngo ndashimira Imana ko yangaburiye aho murabona umuceri muri Kigali n'induhinga umuceri muri mwebwe ngo tubwire ariko umuceri w'Imana mwarawuriye inyama z'Imana mwirirwa muri inyama mutagira inkoko ariko mwashimye Imana niki kibabuza gushima Imana reka nsoraze kwaka ubundi dusenge muri kumbona muri kundeba narwaye paralize kumanywa saa 9 mpagaze imbere y'iteraniro ryarimo korali 15 cyari giteraniro cye iburasirazuba giteraniro kinini numva kino uno musaya hiri no tamahaza ikinya ntangiye kuvuga numva amarira amanutse hano ndahanagura numva ndamanutse hano ndahanagura nakora nkumva umusaya wabaye munini ndametriza ndabwiriza naje kubwiriza mbwira umushumba nti ngwino usenga araza gusenga tugiye aho tugiye kurira mfashe ifurusheti inteye ku ifiriti ntamiye umuntu wanga gufata ifiriti iratakara mwe yamaza nyura hangaha turi ku cyumba cyo gushima Imana naratashye ngeze mu rwombwira madamu ndi kumvira ijisho ririra kandi hano ntago ndi kwiyumva nabaye ikinya arambwiye ngo neze ubwo waryanga ufite icyo kibazo wagiye kuri farumasi ukabwira muganga ko wagize icyo kibazo njya ku farumasi duturanye mbwira muganga nti ijisho riri kurira kandi nduvu ikinya hano arambwiye ati wananiwe ni imitsi yananiwe fata uyu mutu ugende utonyangiriza mu jisho buracya wakize fata umuti na nyina ntonyangiriza mu jisho ndaryama mu rukerera kubera ko madamu azi ko naryamanye ikibazo arabyuka cyane itara ryo hejuru y'igitanda acanye itara andebye abona umuntu uri hano wahengamye uza hano numva aravuze ngo mu izina rya Yesu ndikanga arambwira ati sheri ni wowe nene ngewe umuntu uva hano ujya hano ati kwa jina la Yesu ati wahengamye turi ku cyumba cyo gushima Imana aragenda yirukanka ajya muri sarazana azana miriwari mu gakapu ke indorerwamo arama ndirebe Yesu bona umuntu uri hano turi ku cyumba cyo gushima Imana uziko nagiye kumuhima muganga ndebye dogitera ndebye arambwira ngo warengeje amasaha iyo paralize gufashe ni paralize faciale uraza tukagutera imiti karuma ku buryo bitataka ibindi bihande none warengeje amasaha ntacyo ndagufasha CHK transfer gira CHK dogiteri waharandeba arambwira ngo wafashwe ryari ntejo saa 8 none uje saa 5 zundi munsi waruri hehe narindi mu rugo hataye no gati bampaye jo nshiramo ati muzimara koko urware paralize imeze ityo ngo baguhaye umuti utinde arambwira ngo imiti ugomba kunywa ni ibinini bigura 60,000 kandi bigukiza mu masaha atarenzane none ugeje amasaha 10 nangaye urabigura bimwe nibigukiza nuko nudakira bizataka n'ikindi gihande ngura ibinini by'60,000 minwe cyumweru subirayo ngeze yashyira ku mashini aranganiza iki gihande n'iki ku mashini arambwira ngo umunwa wawe wagarutseho santimetere 5 nta byiringiro byinshi ndi kubona hari imyitozo tugiye kwandikira banyandikiye umwitozo wa mbere w'ikarito ya shikireti nariye shikireti ikarito igikarito yantegetse kurya nyashikireti nicaye nkazirya ndyamye nkazirya nijoro ku buryo nirirwa nkanja iyi mitsi ariko nariye shikireti turi ku cyumba cyo gushima washimye niki kikubuza gushima subirayo maze icyumweru ndya shikireti arambwira ngo ngo ndabona
bigenda bigaruka urayemera ndi mwitozo nti nta kibazo anyandikira igikarito kibipurizo guhuha mu gipurizo kugira ngo igipurizo kizuzura umwuka ikarito cy'umweru kirashira subirayo arambwira ati ujye usenga nti ndasenga atusigaje imyitozo ibiri nta kibazo anyandikira kujundika amazi hirwa nicaye iruhande rw'ijerekani y'amazi fata ikirahure hajundika ku buryo amazi adatoboka ngo abe yavamo hajundika atoboka mfunga mukobwa akaza akambwira ati ariko papa ibintu uri gukora n'iby'abana ntegenda wa mwana wowe n'iby'abana nyabuneka mushima imana we subirayo icyo ni icyumweru cya kane ngeze yarambwira ngo usigaje umwitozo wo kujya muri kine kabiri mu cyumweru kwa mbere no kwa kane nkajya muri kine bakazana mashine ebyiri zimeze nka telefone imwe bakayishyira ku itama indi bakayishyira ku musaya bagacomeka mu mashini bagashyira ku mashanyarazi bakatsa nkarya minota 30 ku gatanda harimo sirikwi mu musaya bigenda bihinda bikurura minota 30 igashira ameze nk'umuntu uzutse ngataha ibyumweru bine ukwezi kose njyeho kabiri mu cyumweru umunsi wa gatatu nagiyeyo navuye muri kine nsohotse ageze ku marembo y'akaryango kinjira muri kine nsanga hari akagare bazanye ngo umugabo yagiye mu kazi atashye ajya muri dusha arakaraba mu gitondo ngo byose ajye mu kazi yibambuye asanga ameza atyo dore bamuzanye ameze gutya mu igare we niko ko mudashima habaye iki urabyuka ukiyambika ukitamika ukigaburira ukitwara ukimesera ayi shimima hari ibintu Imana ikora niyo turyamye dusinziriye kabona burake ubundi ukangurwa n'iki mushumba muze mudusengera Imana komera Imana amashyi menshi cyane yasaba hereza umugisha izina rya Yesu amen.